Yes, me people out there. Turi kumwe n'umusizi ntago ndi buze kuvuga ya intro yanjye ngo nyirangize kuko ndi kumwe n'umusizi ashobora kuri inyuzamo. N'umusizi kabo hari witwa Rumaga Junior. Akose umusizi witwa Junior we. Okay. Ubizo ushaka impamvu. Umugore si umuntu. Umugore wabyaye umunwa wagicumbi fuwadi akabyara wayago akabyara nitapendo akabyara wagiti akabyara wayoroki akabyara nuwabandi bantu bose muzi bagira umunwa koko akanabyara numunwa warumaga uyu wasohotse mu Rumaga turakwakire kuri ago TV show urakoze cyane yego none se urahari ndahari dukokoro twobukugoto ndacyari rukora sinza rigahunga inzara twagiranye inzigo urya kera nkiri ntaro mikora n'umwe bashyaga inzara iyo manikaga igice kamanukira ubugesera netaga nimanukira kamanukana na sogokuru dukokoro twobukugoto n'ibindi ruturukaze nk'urwo ibyembe n'imfuri kundi ndibaje inama kamanukana na mukuru wabo ubundi bitoki bitanga bititangira itama biganza bigaho majo ni inama nzima kamanukana na murumuna wabo ubundi ruhanga rumisha umusire konjikiti y'akadasohoka rugamba sirikari ni rugaba rwagisha urwakare n'ijabo ngenda kuzimyitaga gahuza miryango y'irwara rw'ingwe nge ndahari ko ndakubona se urandahara aho rukomeye si nkomwe imbere uri nanye sinihinda nkaha ndi kumuganda siniganda singe ncakirwa mu bishagashanje mu ndi marirwa kubanza nge ndahari urahari ndahari mu mabuga magara ya nyabyunyu Rumaga nimanya umushotsi mudacumura yagwanye igicubi igicura amazi amusubirana mwiriba Rumaga niro hamumuroho noze magazi nyamara batabizi nkawe bateye imisomyo nge ndahari ntabwo ndakubona Hagurambona ndahari nge yumbiye ku rurembo ku marembo y'inyambo nimanya imitavu y'abazatsinda batahira batatanye batenyekagwe bugondo ariko nk'abandi bamba ntikakuntu nkorana mu mitavu nange nkuraho nitakagwe ntindakagwe bugondo barasabisha aho ngabaga ushaka kugusharura ntindikombe ry'abarashi murashi cyane haba mukurasa no mukuzibukira mu kwivuga no kuvuga inkara amahigera amahamba ariko cyane nkagira ubupfura imeta y'icyatsi burya nyambarira icyo nge ndahari amahinga data Rumaga nge ndahari yago Ese urashidikanye ko Mariya go. Ni gute umugore atari umuntu? Yaba umuntu ate kandi abyara umuntu utwara umuntu umunda aho urumva ari umuntu. Umugore si umuntu. Umuntu yifataga atwara umuntu umunda. Ariko umugore si umuntu. Umuntu nyiri umugenge umuntu. Umuntu uva nta umurashe ariko nta n'umusharuye. Ariko umuntu uva nta umurashe cyangwa nta umusharuye. Ariko akanga karenga akonsa umwana yera nyirabugenge n'ubugenge bwayo umugore n'impamo si umuntu. Umugore si umuntu uwo muntu uva nta umurashe kandi nta n'umusharuye ariko ukabona muri kwezi arusha abandi bantu ubuzima urumva ari umuntu umugore si umuntu aha umuntu ugira utya agateka akaboko kamwe gakaranga kandi konsa umwana mpindirica wamara urwo guhisha akicara imbere y'ibihiye agategereza umugabo we ngo atahe impaka abirorombye akaba atakuza amakayi kumwiza akabisinzirira imbere umugabo yatati mutwara irengagije umutwara urumva wowe wumva ari umuntu Umugore si umuntu umunyembaraga cyane ubwo umuntu mwagacishyambaga ku rugo rugake n'akafuku kuri soko yapfuye mu gikari maze umugabo wamushatse ntamugwa n'umwumi imana y'imigezi imimaro y'amagambo nino hamwe n'inshinga buryo umuryango wonye icyuzuzo ntugira icyangiro n'impamvu yose umugore si umuntu uracyabishimangira ko umugore atari umuntu ntabwo umugore ari umuntu umugore wabyaye Rumaga nakumubyeyi yo kabyara nyiratunganye n'abajambo umugore abyaye umunwa akabyara wapendu wihanganye n'igicumbi ntasigwa ruturaga se umuntu na garasiyane munyakazi na mfura y'iwacu kiberanye na gite na kaga umva umutegura umugabo ndaye impamvu yose umugore si umuntu nge mbona umugore atari n'umugore nge mbona umugore n'umuntu w'umugabo abagabo mwiswe abagore mwese muri nteye yambuye impamvu ni ukuri birahirwa murahirwa nta kiza nko kuba umugabo w'umugore nge mbona umugore atari umuntu umugore si umuntu umuntu usigira ukwezi yabishaka agira izuba cyangwa se akanyenyera maze iminsi yiwe akayimenya waza umusanga akayibara haba itumba ukabibukeza haba imbeshyo ukabiba byuma ndahita mpera ahangaha abantu mwese mwiswe inzererezi na bagenzi banyu mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri abantu b'abasaza abantu bose biswe abagore kandi ari abagabo ngo umugore wanyu runaka ngo tumubonye cyangwa ugasanga umuntu w'umugabo yiswe umukobwa nabonye imvugo ngo umukobwa wanyu wenda ngo wenda kanihe urugero ngo umukobwa wanyu yago inka y'umusengo ugira amahirwe yitwa umugore haranungira nti yabeshya agenda kana ko arababeshya ngo umugore ni iki ngo umugore ni inyamaswa y'imisatsi miriri minini n'ibitekerezo bigufi aho umushiki wabo ariko yari ataraza wabeshya agenda kana ko arababeshya ngo umugore ni iki
ngo umugore simfite abiri n'ihene roshevurire yagira erega ikibazo si ukugira birahubwo nakamaro yamaze uko byakabaye byabiri waba nkuru muzo imbebe imanutse ku rusenge banza amapine hasi ati nyamara aho ubukera bene rufigitura naguruka ngo amaki na amashyi navugaga ejo niba rejo niba ari umusibejo na postinze video yo ndavuga nti umwe mu basizi rukumbi nzi bashima bakagezayo kuri njewe kora kugira ngo umuntu azanshimira agezeyo numve hahana arahakoze rwose ntabwo byabyoroshye rumaga twongiye kukwakira kuri ya TV show ntabwo ari ubwa mbere si nubwa nyuma ndanyuzwe cyane habaye mu rugo nzaza nzajya nza nange ngwiraguhere nka babandi yose ko mbona wakeye cyane wowe niko nahuze nose utarabyawe n'umuntu wundukanga gukite ntange bwo sindi umuntu erega none se niko mbere yuko twigira ku gisigo cyawe ari ni gisigo wenda turi buze gutura abagore abari n'abategarugori muri rusange kuko nuko wenda nta gikomeje no mu bice by'inyuma wonyemera wenda nako tukavugeho ngira nkavuga ubutwari bw'abagore twagize mu Rwanda nyiramahanda yihekura rubanza ngabo umva turakigarukaho gusa tugitangira ikiganiro kino gisigo tugituye abari n'abategarugori kuri uyu munsi wabo itariki 8 z'ukwezi kwa kangahe kwa gatatu 2021 abari n'abategarugori mwese aho muri muraba gaciro cyane muraba gaciro rwose ntago ndibabwire ngo mwikomange mu gatuza muvuge ngo turakomeye ariko aho muri hose upfa kuba urebye kino kigando kandi uri umwari cyangwa uri umutegarugori wumve ko uri wa gaciro rumaga imibereho yawe duheruka cye gihangano harigera kwaherukanaga ku nkovu y'urukundo ku nkovu y'urukundo yego uyu munsi nyuma yo guherukana hano kuri ya TV show ubuzima rumaga yabayemo numvise abasizi ba mwarakozwe mu nkokora na mugenzi wanyu aburi wirengero nabyo turaza kubigarukaho muri make mu nzu y'ubusizi hameze hate uretse umuyaga waciyemo wanasizemo icyo gikomeye ubundi turashima imana urebye kuko turimo turakora ubwo tuye twagwira nyine ariko turimo turakora nibura mu mbaraga tugenda tubona icyo ni ikintu cyo gushimira naho ubundi ikiza cyo kubura umuvandimwe cyo ni ikintu cyadukomye mu nkokora cyane ku buryo umuyaga uciye mu masaka wose ntago ubura ayo ugenda werekeje uruhande rumwe ayo ngari rero kubyuka n'ubundi bisaba yuko waza undi muyaga waturutse mu cyerekezo gitandukanye naho wa wundi wavuyemo uyu muyaga rero wanyeganyije byinshi ku busizi wanyeganyije byinshi ku nzu y'ubusizi na n'ubu ntabwo muri amenyaga kuruka ka Bahati Innocent ako ahubwo mba ntekereza yuko rimwe abanyarwanda bazampamagara ngo tumubonye aha ngaha atembera ariko cyangwa na wenda yaboneka akampamagara kuko telefoni ze ntago ziriho ariko kuva yabura ku itariki 7 z'ukwa kabiri ejo nibwo yuza gukweza buze ntago turamubona nta nurambira ngo yamubonye we nukuvuga ngo ukwezi kuri renze Bahati aburi wirengero musobanurirwa cyangwa se nk'abakorana nawe cyangwa se nk'abasizi bagenzi be mwasobanure ko Bahati yabuze ate Bahati ubivuze neza ubundi utangira twagiraga inzu y'abasizi ari nayo twabanagamo twembi yego kuko yaramize yaraduhagarariye nk'abundi ujya ku ruhembe rw'ibumoso yarasiraga uburyo nkarasira ibumoso ni nanjye wagiye rero kuri sharije yo kumurangisha yabuze yaburi inyanza yagiye n'undi gukora ubusizi yego agezeyo arabura abura icyo gihe naragiye ku ishuri kuko nubwo nkuru ibindi umunyeshuri arambwa ngo umuvandimwe wawe ntabwo yatashye hari ku cyumweru ndabyibuka amasaha ya saa 12 saa moya ndavuga nimwe by'abasore wenda ntabuze aho yagorobereje ari butaha atinze cyangwa aze mu gitondo umunsi wakurikiye rero ntibyakunze ntangira kugira impungenge mva ku ishuri mpita njya Nyanza kureba mbona ko atatashye mpita mvuga nti bintu rero bigomba kumenyesha ubuyobozi ngo bumfashe kumushaka kuko njyewe ngiye kumushaka najya mfata buri muntu wese ngezeho ndabibabwira bambwira ko banyiziza ko bagiye kumfasha kumushaka wabibwiye bande nabibwiye Libi Nyanza ariko mvuye ni Nyanza ndaza mbibwira headquarter n'abandi bari mu nzego z'ibanze nagiye mbibamenyesha banyabona mudufashe izindi imbaraga z'igihugu ni imbaraga z'igihugu zishobora kuba zisinziriye mu gihe runaka cyangwa zikanabura burundu mudufashe rwose imbaraga zacu zigaruke mudufashe umuntu aze mu bandi banyizeza yuko bagiye kubikora ntekereza kugeza uyu munsi ubwo ntacyo baransubiza baracyabikoraho buranibagira icyo bamenya
bazambira kandi nibambira nanjye ntago nzasiba kubabwira yaribanaga twarabanaga mwarabanaga mu nzima banaga mu nzima yego wewe wagiye ku ishuri aho niga ikayonza ikayonza umusiga hehe namusize mu nzu na twatandukanye nkuko nguko namubwiye ko ngiye kujya ku ishuri nawe tagenda giye gukorera inyanza kuko nubwo mubona dukora ya ma video ntaga ari ikintu cyoroshye bisaba murabizi yuko guhura bitoroshye murabizi ko guhura bitemewe bisaba yuko niburijya muri kagace bitari bikurura imvururu y'abantu benshi yego abantu bagiye ku maseti murabizi yugiye waza abantu benshi aravuga ati rero kanje inyanza na hantu ndi bugende nkabona yo studio kuri codinga nkabona na hantu ndi bufatira amashusho n'ukuri twatandukanye umwe afata inzira ijya mu buganza ndafata inzira ijya mu bufundo ageze iyo ngiye arahera arahera uyu munsi nk'umuntu w'umuhanga mu by'ubusizi ukeka ko ari iki cyaba cyaratumye Bahati aburirwa irengero kuko Bahati ni umuntu w'umugabo n'umusore nzi w'umunyabwenge numuhanga cyane byigiye imbere ari yo mpamvu nange numva ntibaza ukuntu umuntu wa metere 2,220 uri yari mugari ashobora kubura ari naho yihishe ntago byafata ukweza ataraboneka niyo mpamvu nange ni cyakintu kira mu mutwe ntigikwiremo yego kuburyo ndamutse nyikeka ahubwo nge mbana narakivuze cyangwa nkagenda nkagikoresha nkamushaka kuko nizera ko nari kumubona iki bagihari ariko uyu munsi ndicara nkakibura na kimwe cyatuma Bahati Innocent musa yabura yera umuntu w'abantu ko muziri imfura imana itaye kavumera yari umuntu uzi kuganira yari umuntu uzi kubana yari umuntu ugira uburyo avugamo ibintu bye kandi mu buryo buboneye so ntekereza ko nta kintu cyagatunye undi batabura kandi ntikikabe bamwe nabonye kumbuga ngo nyambaga akimara kubirirwa irengero bavuga ngo hari igihangano yakoze ariko ngo kisa nkaho cyari kirimo ngo ubuhanga bwinshi cyane ngo gisa nkaho ngo cyari kirimo ngo gusa nko gucyurirana kuvuga nuko uvuga ngo ni bya bindi burya ugeze ahantu bashungereye ukikomereza iteka inkuru y'ibarukwawe ushobora kwanga ngo mpasanze umuntu wapfuye ushobora kuvuga ngo nsanze bari kurwana abantu rero akenshi ikintu nka kiriya kibaye rimwe na rimwe basesengwa mu buryo bwabo ibintu numva nge nta nabavebera bakabivuga uko babyumva naho ibihangano bye byose yago none se ndahera ku rwandiko rwa Masisi ndahera ku rwandiko rwa Benegakara ndajya kuri mfungurira yasaga nkaho ari iheruka ndajya kuri Rubebe ndajya ku mana ya Sembwa ibyo ni bihangano n'ubundi babifite igitekerezo nk'umusizi ntekereza ko ngiyewe nta kosa numva mu bihangano bye ku buryo rya mucisha umutwe cyangwa rya muri gisa oya ntaryo ntaryo pe naho bashaka guhuza ibintu n'ibindi bo ntago buryo abuze umuntu kuvuga yego kuri ibyo bihangano byose waruvuze icyo gihangano mfungurira bivuga ko ari cyo gihangano ashobora kuba yarakoze kirimo amagambo akomeye ukabuvuga se ko yagiye mu bunyabungo gufunguza wenda azasigaye kuguru nka yasacyo akabazagaruka nta gisubizo bifite no kuvuga ngo uko biri kose muri mfungurira abasaba aravuga ati nge ndi kunyura mu bibazo abahagaze mu mwanya w'umunyarwanda cyangwa undi muntu wese uri kunyura mu buzima mu mugoye aravuga ngo sinsabe nkanje sinduwo gutu ngaha sinsabe inzunge sinduwo gutura nuno ababakubwira nyine ntago we arimo arasaba inka kuko ntago akeneye bya mirenge ntanubwo asaba inzu wenda yanakwemera akarara hanze ariko we arasaba icyo kurya mfungurira ndamuke ko njye gukwiba nakwemera nkasaba igihe ari bwo bushobozi njye aba koko ndabumva kandi mfite naba kereka bamwe bigize umushinga rwose nk'iyindi bamwe bamwe ujya no kugufungurira bakakubwira ngo niba atavunje yaduhe turakugarurira abo rero ntago ari bo byari Bahati wiyevugaga mu gitekerezo cy'uko ari kunyura mu bibazo afite agahinda nk'igitekerezo nk'umusizi numva batana gakwiye guhuza n'ubuzima bwe bwite kuko ntago ariko wamize ahubwo yavugaga mu ishusho nkuko yavuze muri Rubiba akavuga umwana wo ku muhanda nabyo rero yavugaga mu gitekerezo cy'ibwite shingira avuga ngo nge ndafunguza nge ndasaba mu mpa amaboko kugira ngo nibura dure aranagira akavuga ngo dure mu rugo banyiriye bandihiriye amashuri bazi yuko nzava mu muntu w'umugabo bakizera yuko nzarihirira nabari umuntu abanjye ariko sinabikora kuko nange data nabuze nihoro nakwishyura driving ngo nzagaruke mu ndorwa ya muvumba nze gufashe nibura kubitaho urumva icyo kintu ni ikintu cyumvikana hari abantu turangiza tukabura akazi yewe se turi bakeya twizere yuko twari kuzarangiza tugafasha ababyeyi bacu ariko ntibikunde urumva rero guhagarara mwe mwiyo mfuruka akarasa kw'icyo kintu ntagara ikintu rwose namuvebera yego kugeza amagingo aya ngaya ubwo harenzeho umunsi umwe Bahati aburi irengero oya
ni ukwezi n'umwe harenze umunsi umwe ku kwezi ubwo n'ukwezi harenzeho umunsi umwe bahati aburi birengera wemera ko umuntu umugabo ashobora kubura cyangwa ukeka ko ahubwo hari ahantu runaka ari cyangwa yashyizwe kuko bahati yabuze nemera ko umuntu umugabo ashobora kubura ahubwo naramukabonetse kuko ndabyizeye ijana ku ijana ntago nzinga zaboneka ryari cyangwa zaboneka he ariko numva bahati ntago azabura ngahere kugeza none rero nimeze yuko umuntu umugabo ashobora kubura kuko ikintu gishobora gutuma bahatabura ntago cyasigundi mugabo ari wese ahubwo naza nibwo namusobanuza nkubaza ngo abuze uti ntazagaruka mbabwira ngo nyine umuntu w'umugabo abura ati ariko kugeza none icyo nzi ni nuko umugabo wese yabura niba batashobora kugenda akabura yeah umugabo wese ashobora kubura ahubwo wenda guhera nibyo bishobora kubura ngahere byo burya nakirwanya iteka ahubwo ashobora kubura igihe runaka ahubwo mubabuze nibo batanga buhamya buryo umugabo yabura umunsi yabonetse tuzazana tubisobanure atubwire uburyo yabuze kuko mfite ikizere cy'uko azaboneka ntago bahati yagenda ngabure uramutse wumvise inkuru y'akababaro ivuga ko bahati wenda atakirimo umwuka wabigenze ute rumaga ubwo wayivuga arinde yansobanurira impamvu numva namubaza impamvu nyine umwuka utakirimo kuko ntago yawikuramo urashingira kuvuga ko atawikuramo bahati umuntu wagira imyaka 32 utarikuramo umwuka ugahitamo kuyikuramo ku mwaka wa 32 ni ukuvuga ngo icyo gihe bahati yari umuvandimwe bitandukanye no kuvuga iki nta kintu na kimwe yampishaga nakagombye kuba nzi impamvu ateganya kuyikuramo nkanabimurinda umusizi bahati amaze ukwezi ataboneka nta n'umuciryera yaburiye mu ntara ya majyepfo nibyo mu karere ka Nyanza nabonye inkuru zitandukanye nabonye kuri Facebook nabonye kuri YouTube nabonye kuri Twitter mu basizi umuntu atatinya kuvuga ko yagukorera igihangano ukacyumva ukongera ukacyumva ukongera ukacyumva buri uko cyumvise ukagenda ukuramo akantu gashyashya ikintu gishyashya ikintu gishyashya reka dutegereze turebe icyo Imana izagena yeah. Uko twe nk'abantu turatekereza ariko Imana niyigena turapanga Imana ikagena reka dutegereze turebe wenda niba umusizi bahati tuzongera kumubona agakomeza kuduha ibihangano bye byiza rwose umuntu atashidikanya kuvuga ko ari umwe mu basizi dufite imbaraga nka ziri igihugu kirazikeneye yago ntabwo watakaza imbaraga nka ziriya ngombe ku muryango ntiwumve ko hari ikintu umuryango wambuwe imbaraga nka ziriya za bahati turazikeneye kandi imbaraga z'umuhanzi wese muri rusange kuko burya abantu badafite umwanya wo gutekereza yago ariko bafite inyota yo kumva noneho iyo usanze ibintu wumva ari ibintu bikubaka cyangwa byubaka bawe bro nta kundi icyo gihe n'umuntu uta nibyo bavuga ngo abone kwiyabonesha cyangwa subscription ukagenda ukahamera umuzi ukavuga ati ngiye kwayago nta kiganiro kizajya kinshika kuko nzi neza ko yagabana zana n'abantu bafashe umwanya mu bintu byabo batugezaho reka none tubumve mu buzima bwabo busanzwe yeah ndagira ngo tubwire impamvu waje wambaye ishapure ku kaboko rumaga nayibonye hano ndayambara bisanzwe sibyo yuko ni mfite umwanya ndayivuga bitewe naho zimfatiye naho naniriwe nkarekeraho ngaho ubundi nkacumbukura ubutumwa wageneye abari n'abategarugori kuri uno munsi by'umwihariko tunagendeye ku gisigo cyawe umugore si umuntu n'ubuhe nashaka gushima igitsina gore muri rusange ubutwari bw'abagore babona abagore ni abantu ubuzima bwabo burabagora kubera ibihe akenshi bakunze kunyuramo banyura mu bihe bibagora hakiyongera none n'amateka yabo mu muryango mugari tubamo usanga igitsina gore cyagira ibihe bikigora nk'umwikandamizwa haba mu mateka ngo abagore ntibemere gukora ibi ariko none uyu munsi bari kugaruka bakenewe abo bantu nibura abo bashimira bakababereka yuko inzira barimo iraboneye kandi nabiriye nubwo bashoboye ibi ngibi koko nabiriye ababishobora numva rero nshaka kurata ubutwari bw'abagore kuko ngenda ntanga imingero z'abagore babaye intwari nibura bafatika noneho nkanagenda nanashimira ubutwari bwabo mu buzima wanyuramo umunsi ku wundi abagore ni umugore si umuntu wabibonye ko nuri kuri kamera ari umwari mbese ubundi jaji ubona wari umuntu we ubundi umugore ntago ari umuntu ntago ari umuntu aho warase ubutwari bwabo muri mu gisigo cyawe reka naho tuhumve ni ntangira numvuga ngo yabeshya agenda kafaro beshya ngo umugore ni iki ngo umugore simfite abiri ntiyo ni shevu riragira erega ikibazo si ukugira ibiri ahubwo ni umumaro yamaze kuko byakabaye ibyabiri waba nk'urumuzu nkagira nti mbere mbamunutse ku rusenge yabanje amapine ya site nyamara ubukera bene rufi igiturana guruka ngamaki yabeshya
habeshya agenda akavara warabeshye cyakoraho ni wabeshye da ngabakobwa bose nabagore kabagore bose abakobwa abubu byo kubatandukanya nihurizo hagati yabo ni nkabihwanye usanga uwo bazi ko zuba ko benshi ari migiri igire na micuko ya mu gitondo abo bavukanye ngemwe bene nkineke n'abana bakora ndebe bo kavuze nyira muhanda yihekura rubanza ngabo y'Imana gahindira kambi bambwe kiyangiye itangira nyiratunga ngoma y'u Rwanda tazima tabukenyira tamba muhi biheka ati cyo mumpa yo kunywa nayo nkuru bwatsi nde nka musare kuko nyina w'abantu atanze imvura mu kingaho umugore ni mu muhamashye mwene nyamuteza umukobwa w'ubwishaje sokoje amabuna binditse berenderwa umuronka ashyize imbere ngongoro ngo kukivumu cyamushije amarangara yose amenye induga ngo mu butansinda bwa kigomana muyangi ageze kuri gaharanyonga mbere mizi maze imvejuru ngo zimwumve zitabenekaza wa muntu dore ko twigize ishyano ryose imanuka natwe twajwe inka yanjye reka kirima amenye ibyiwe yakuma yombagabana isanzu maze aciteka rigera none tubyaye umuhungu abagize imana n'ubyaye umukobwa abagize indi ngahunda bagane mu muhamashye batuzimana nande kutagiranye ukatari ko mama ndamufite ati ndamufite wemeye kubura urucunda ndamufite uwangabira utondera mama ndamufite uwanyurusha inka muzinganzo muziwazo uwanyubitseho kiniga amasakaro miza mu bugiro numva ati nkanyago bacira utoki rumwe ati nguru n'urundi bacira rwa kabiri ati ngiyinebe yazo ati none ubwo haba mama murenze uwo bana abanya bacuze icyo ni mwiyakamaguru maze bamushyitse umusingara mumenya ati mukora icyo abazi kubyina none mpira ubuga rwa rubamba muguye ati singe abagize ngabo icyotero muhire wa sekimenye nkwiyahurira cyungura ati nubwo bazana indiga icyaye ngo banke gita amaboko yombi mfite rw'imifuka sinakurekera ruhanga nazira ruganza ati wo muri icyo naguhamagariye n'ikiza ntagari ikibinyira nanga amadumbu ngaho nyirana umagane munyongerera amashyi none imana iduhaye kuvuza impundu rwanjye akayonga ka musare rumagana nange impimbye imihayo yanyu nk'abanyegasa nimwijeja murabaruta naho muhuriye mubaruta imana yabobonye barwaniye ishyaka mutsinda ishyanga yo zigama imbuto n'imbabazi mu nda aho umugabye ntimugwabira musana y'amana ndima rutanga musumba zambabazi zo kwa muganga murenze zanga 28 imana yahamagaye kamakabwiye ngo ndita bimpamo yose murakagwira none ngo umugore ni umuntu umugore wese hari nyakomye iyo mbi cyane umubyeyi yubahwe yago ngaho nawe mbwira uwo mugore kwegeye turakagira imana rumaga nawe ho umugano wari ubu sindabona umugabo usumbye ubugabo nk'umugore jaja urakagira imana kagira ya nibyo ngibyo ntago umugore ari umuntu yego umugore si umuntu umugore she's majesty umugore ni imana y'Rwanda umugore tumuterekere n'umuzimu we tumuterekere sinzi mbambura amagambo yo kumuvuga kuko umugore ntago amuvuga mu minota ahubwo yagategura uyu munsi tukaje tumutura ibisingizo nawe mu cyumweru agahinduka umwami mu bwami bwe bw'ubugore ndetse nanabikomojeho ko n'abagabo mwiswe abagore mwese namwe murahirwa nta kiza nko kuba umugabo w'umugore wa muntu Hari ahantu merutse kubona handitse ngo umuvugo mwiza ni uwanditse neza igisigo cyiza ni cyanditse neza indirimbo nziza ni yanditse neza amateka meza nayo yanditse neza n'ibindi byinshi bitandukanye n'igihangano ni cyateguwe neza ni cyanditswe neza n'ikiganiro cyiza ni cyateguwe neza ikintu gisigo wagiteguye mu gihe kingana gute imboni ntambwe yacyo yantwaye iminsi ibiri ndabyibuka kuko nagisamye mu masaha y'umugoroba nkitwita iminsi ibiri yakurikiye nakibyari kuwa kane kuwa gatanu kuwa gatandatu no ku cyumweru nkigira ku kiriri nkirikodinga kuwa mbere nza kukita izina kuwa kabiri nubwo ntabwo byantwaye igihe cyafata icyumweru cya bibiri kuko burya kugira ngo nkisame nibyo bigorana iyo namaze kugira igitekerezo shingiro icyo gisigaye ni uguca ikintu kimeze nka cadre imbonerahamwe buri kazu nkajya mvuga ngo nzashyiramo iki ikindi nkashyiramo iki ibyo rero ntabwo bijya bintwara iminsi ibiri niyo mpamvu abana banjye mbabyara bihuse nakibyaye ku munsi wa gatatu nyuma y'uko maze kugisama nkita izina rero ku munsi wa kane ndumva nkirikodinga kuwa gatanu kuwa gatandatu kuko nakirikodinze ubwa mbere turabanza tugafata amajwi noneho ngiye nkatanga nkicara nkashaka imisego ibintu nazaseguramo nshaka umuhungu bita Deo Munyakazi umuhanga cyane mu ntangaza yinkiriramo tuyigororamo iminsi ibiri ku munsi wa kabiri ubwa gatatu rero ndumva cyari kirangiye nk'igisigo cyari gisigaye no gushaka makeup utwo tuntu two kugikinoza nyine ngo mukibone noneho amashusho yafashe iminsi ibiri nshimira umuntu bita Jovial Iti bro nkwaye credit pe arabikwiye n'umuntu niwe dukorana cyane ariko n'umuhanga n'umuntu witangira ibintu so n'uwo muhora rero cyanyuzemo gihereze imboneko y'ibyumweru bibiri
ubona intebe ubusizi bwicayeho mu Rwanda wigiye kuyigereranya n'intebe andi masekiteri cyangwa se ibindi byiciro bya entertainment byicayeho cyangwa by'ubuhanzi ubona yicaye ku ntebe ireshyite ntigira amaguru cyangwa n'amaguru gusa ntago ndivuge ko turambije hasi ariko ntago iraremye amaguru n'ibihari cyangwa nibi nahari n'amaguru twicayeho urumwe yicaye kuri rimwe biracyasaba imbaraga nyinshi yago biracyasaba imbaraga nyinshi uko abasizi cyambere baracyari bake kumvuga kwabo kureke ari kintu kiba kibabaje nanakivugeho nubwo abantu bakumva umuntu arakubajije ngo wigiriye bandi ngo kugira ngo bagufashe so kanyivugeho nubwo nacyo wenda kitari mu byambajije niko reka kibaze nanagisubize ntago umuhanzi biri mu nshingano ze gushaka abamushinzwe ahubwo abamushinzwe biri mu nshingano zabo gushaka abahanzi rero agahinda kaje mahungaho ni ukubona bavuga ngo tugiye guhemba abantu bakoresheje neza ikinyarwanda mu buhanzi bro ntihagaragare mu busizi n'umwe kandi mu busizi niho ikinyarwanda kinagurirwa urumva rero uretse kuba ngo biciye intege yego simba nabishoyemo nanone ngira nkanabyirengagiza kugira ngo bitantere umurongo ariko kuba tutarumvwa ku rugo rugero ugasanga mu birori bikomeye barashaka yuko wagaragara ariko mu bihembo bikomeye ntibashaka kuwagaragara kusagahinda gakomeye ku busizi izo mbogambizi rero zose ababishinzwe barabyumva ntago ari ubwa mbere tuba tubivuze si ubwa kabiri icy'ingenzi ni uko twese tuzakomeza kugaragaza impano z'abanyarwanda biragira bikumvikana yego namwe mugakomeza gukora cyane kugira ngo tukanagwira tukaba benshi kuko erega uyu munsi kuba uyu munsi wakira umusizi umwe kuri Yago TV show ni ibintu biteye agahinda burya ntago njye mbyishimira mba nibura nakavuze ngo uyu munsi naje ejo hakaza Dina Kamil ejo hakaza Tuyisenge Olivier ejo hakaza Bahati Innocent Musa mbese bakabona yuko natwe rwa ruganda rufite abantu ariko ntago ari byiza kwango bya bintu by'ibiyago bya bintu by'ibirumaga ariko ibyo bintu bizigira bigira umumaro ngiye uri kubikora kuko ndi kubikora njyenyine nta musaruro byakwigira bingirira rero bigira umusaruro ariko maze kugwira ukajya uvuga ngo ibyo ntakunze bya rumaga ndakunda ibya Bahati ibyo nakunze bya Bahati ndakunda ibya Dina ibyo nakunze bya Dina ndakunda ibya Kalisa Karori Korode kugenda nyine ukajya ubona yuko urwo ruganda murimo rufite abantu benshi yego kuko buri muntu agira ataciye mu buhanzi ubushize ubwo duherukana hari abo twisabiye kugira ngo bagufashe wongere ukora ikindi gihangano hari icyo byatanze oya nacyo nacyo byatanze nacyo byatanze nta kintu byatanze pe wari ipapye uri mama nari ipapye oya n'ubundi bazo babire byorongera bibone ntawe ndi bubeshyere ariko buriya ni ikintu cyiza kuba twarabivuze ntibigire icyo bitanga byandemyemo imbaraga byo kunyereka yuko ni njye w'ukwigira njye so nsigara nibaza ngo niba ni njye w'ukwigira njye rero biransaba iki binsaba yuko noneho nkora ku rugero rw'uko babandi nzabazana nk'abatumirwa mu bintu byanjye kuruta kwa ngo bazaza nk'abaterankunga kuko nasanze bamwe muri bo ahubwo niyo biba nuko umuntu yageraho none akanabishimira Imana harimo bari kuntegeka ngo bino bikorwa gutya ntizera ko wenda mu bantu barayago TV show ntabarimo ariko n'ubundi bari kuza gutyo ntago nari kubyumva kuko buri muntu agira uburyo akoramo ibintu bye naho nta kintu uretse wenda kuba ngo byaguhaye abantu runaka ariko mu buryo bwari bwatekerejwemo nta gifatika byatanze reka dusoreza ahangaha duhinira kuko tuzakomeza n'ubundi uracyahari kandi uracyakora ibihangano byinshi bitandukanye nyuma ya umugore si umuntu igisigo ndibuze gutura abari n'abategarugori ntimwumve iyo titire gutyo gusa ngo muhite mwumva byacitse mumbabore mugende mwumve igisigo cyangwa se igihangano cyose ahubwo bwa bupfuru uhorana ugishyize munsi ndagishyiraho birafata cyane ndagishyiraho rwose ndagishyiraho dukorere hariya wavuze kuri banita peno n'abandi ubundi dusoze nubwo ari wahakoze Anita nanabonye nabikunze yabishimye ndavuga nti umugore si umuntu umugore wabyaye umunwa akabyara uwa pendu wihanganye n'igicumbi ntasigwa rutura gasumuri na Garasiane munyakazi na mfura y'iwacu kiberanye na gite na kaga twenge kayago umva umutegura umugabo nda impamvu yose umugore si umuntu njye muntu umugore atari umuntu impamvu yose mwabagabo mwe reka ngushimire cyane kandi nshime ko utarimo gucika intege mu buhanzi bwawe nongere nkubwire ngo kuraje
uyu munsi kuraje ngubwishaka kuba ari nk'iya miliyoni wende maze oya ntukazi mariyo kuko nizo zintire imbaraga zo gukora ibi reka nayo yiyongereho kuko buriya iyo igitonyanga gikubita kwibuye yangira ricukutse kandi gitonyanga na namazi ntago kimene ibuye kubera uburemere bwaryo ahubwo kubera guhozaho banizera yuko ibyo bizagera bigafata nawe rero reka ngushimire ko utaje ucika intege ngushimire ko uhozaho ngushimire ko ugishaka kugerayo nakubwiye ko rega ntago nzashirayo ntaragerayo kandi ntago neganya kugerayo vuba icyo ni ikintu mu buzima gituma numva yuko byombi nabikora kandi mpaka mbigezeho so rero ntago ncibwe intege n'imitego ibirimo kuko n'ubuzima bwabwo bugira imitego myinshi ahubwo nabyo nimbifata nk'ubuzima nzabone yuko ari bumwe mu buryo bwo kubaho kwanjye ntago ibyo byancinegeye yago wakoze cyane Rumaga wakoze cyane nawe yago.